Muraho, muraho neza, nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yanjye. Uyu munsi rero nifuje kubana namwe mu gikoni aho ndi buze kubategurira brochette z'inkoko. Hari abantu baheruka kunsura mbategurira brochette z'inkoko, barazikunda bifuza ko nshobora kubereka uburyo nzitegura. Ntekereza ko hari n'abandi bameze nkabo bashobora kuba bibaza ese ko nta cyokezo mfite, nyamara ufite ifuru mu rugo cyangwa se ufite oven, cyangwa se bikaba byagufata kujya hanze kugira ngo ube ushobora kurya iyo brochette yawe. Uyu munsi rero nifuje kubereka uburyo njya nyitegura, uburyo bworoshye cyane cyane unteguramo brochette zanjye muri oven. Ubane nanjye n'ukureho urushinge rwawe. Mu gutangira rero ndakenera inkoko, inkoko zitarimo amagufa nk'uko muri kuzibona kuri video. Ndakenera imishito ndi buze gukoresha mu gushyiraho inyama nk'ibisanzwe kuri brochette. Aho ni ahantu ndi buze kuzitegurira. Ndakenera ibitunguru, nahisemo gukoresha igitunguru cy'umweru nagikase muri ubwo buryo. Ndakenera umunyu, black pepper, ndakenera kandi ginger ariyo tangawizi, ndetse na garlic ariyo tungurusumu. Ukenera nanone amavuta, ushobora gukoresha vegetable oil cyangwa se ugakoresha olive oil, yakorohera yari yose. Mu gutangira rero ndatangira nkata inyama. Inyama ushobora kuzikata mu buryo wowe wifuza bitewe n'inyama ukunda ukuntu ziba zingana. Niba ukunda inyama nini, niba ukunda inyama ntoya zikase ari duto duto, wowe urazikata mu buryo ubwo bwose wowe wifuza. Njyewe rero nk'uko muri kubibona kuri video, murabona ko nahisemo gukata inyama nini kugira ngo brochette zanjye zibe zisa neza mu kuzarura inyama nini ari inyama ifatika. Iyo maze gutunganya inyama nazikase uduce ndi buze gukoresha muri brochette zanjye, nkurikizaho gushyiramo ibirungo. Ibirungo nabivuzeho mbere, ndibaza ko ntari bugongere kuba navuga ngo amamizi nakoresheje angana gutya. Hanyuma ndashyiramo tangawizi, nshyiremo umunyu, ndetse nshyiremo black pepper na tungurusumu, hanyuma mvange. Wenda icyo ntigeze mvugaho mbere na nimezi iyo ndi buze gukoresha ku mavuta ndi buze gutekesha, ndaza gukore. Ushobora gupimisha agafuniko kayo, ugashyiramo agafuniko kamwe, ako gafuniko kari gapfundikije amavuta. Kimwe nuko ushobora gukoresha ikiyiko kinini ugashyiramo ikiyiko kimwe, ariko ushobora no gupimiranya nk'uko mubibonye kuri video, ugashyiramo dukeya, ushyiramo amavuta menshi. Hanyuma uravanga ukavangisha intoki, niba intoki zawe zisukuye, cyangwa se ushobora kuvangisha icyakorohera cyose mu kuvanga. Ubu rero navuga ko turi ready kuba twatangira gushyira inyama zacu ku dukoni. Hanyuma ushobora gukoresha poivre, niba ufite poivre ushobora kuyikoresha, ariko mu gihe utayifite ntabwo byakubuza kuba warya brochette yawe. Ushobora gukoresha igitunguru. Hanyuma rero nk'uko muri kubibona, kugira ngo brochette yawe ize imeze neza cyangwa se ishye neza, ushyiramo kuriya inyama uyihagaritse. Hari ukuntu uyishyiramo, sinzi niba mwabibonye bwa mbere nshyiraho, naberetse inyama ya mbere hari ukuntu uyishyiraho ukayishyiraho nabi. Nk'iya mbere uburyo nayishyizeho, ntabwo nashaka kubereka ko hari uburyo bubiri ushobora kuyishyiraho ugasanga inyama ntabwo yahiye neza cyangwa se
ntabwo ifite forme nziza niyo mpamvu rero inyamikurikiyeho naberetse ko uburyo uyishyiraho ushyiraho uyitambitse uyishyiraho uyihagaritse nirinda rero kuba nashyiraho inyama nyinshi cyane navuga ko inyamenye ziba zihagije ku mushito. Hanyuma rero ndazana ahantu ndi buze kuzitekera hanyuma nkashyiraho amavuta hasi ku buryo bwo kwirinda ko inyama zacu zaza gufata hasi cyangwa se zishobora gushirira mu gihe zitarashya. Ushyiraho rero utuvuta dukeya hasi hanyuma ugasigaho hose kugira ngo inyama zacu ntizize gufata hasi nk'uko nabivuze mbere. Maze gutunganya inyama namaze kuzishyira ahantu ndi buze kuzitekera ndakurikizaho kuba nacana oven kuri degre 380 cyangwa se ushobora no gukorana 350 kuko inkoko zishya vuba mu buryo bwo kwirinda ko inkoko zawe zashirira. Hanyuma rero iyo maze kuzishyiramo nyuma y'iminota nk'icumi ndaza nkakuramo amazi murabibona kuri video kuko ari igihe bibyara amazi ugasanga inkoko zawe ntabwo zumutse rero ari amazi nza nkayakuramo nshobora kuyakuramo nka kabiri cyangwa se rimwe biterwa n'amazi inkoko zawe zimaze kubyara uko angana. Iyo maze rero kuzikuramo amazi nangira kuzihindukiza kugira ngo n'uruhande rwo hejuru narwo rubashe gushya cyangwa se rubashe kumuka. Hari igihe iyo maze guhindukiza hasi nsanga nabwo hongeye kuba habyara andi mazi hanyuma ndongera nabwo nkaza nkayakuramo nk'uko nabivuze ko nshobora kuyakuramo kabiri cyangwa se nkayakuramo rimwe bitewe n'inkoko amazi yabyaye uburyo angana. Ubu rero navuga ko tugiye gukora ibirungo cyangwa se isosi turi buze gusiga kuri pochette zawe. Usanga hari abantu benshi bakunda pochette zisize, niyo mpamvu rero nanjye ntegura agasosi ku ruhande ndi buze gusiga kuri pochette zanjye mu gihe zihiye. Ndakenera rero amapoivro, sinzi niba mwayabonye kuri video. Ndakenera kandi na tungurusumu ndetse n'igitunguru. Rero ntabwo nkunda iyo bigaragara cyane, niyo mpamvu mbishyira muri blender kugira ngo mbiblendinge hanyuma bize bimeze nk'aho ari nka sauce tomate. Nifashisha kandi na sauce tomate kugira ngo hari abantu bakunda gukoresha amazi ariko sinkunda iyo byacitse amazi cyane, niyo mpamvu nifashisha sauce tomate kugira ngo blending ibirungo byanjye. Iyo maze rero kubiblendinga ndabifata nkabishyira ahantu ndi buze kubitekera hanyuma nkabikaranga kugira ngo ububisi bwa sauce tomate bube bwavamo. Hanyuma rero ndashyiramo na magi, ushobora gushyiramo ikiyiko kimwe cya magi, ntabwo ari byiza ko washyiramo nyinshi, ni uburyo bwo kugira ngo umuhumuro wa magi uze kuza kumvikana mu birungo byanjye ndi buze gusiga ku nyama, niyo mpamvu nahisemo gukoresha magi. Mbibutsa ko twakoresheje umunyu kare mu gusiga ku nyama, niyo mpamvu ntongeye kuba nashyiramo umunyu muri ibi birungo kugira ngo twirinde ko umunyu watubana mwinshi mu nyama. Hanyuma rero njyewe nkunda iyo sauce tomate idahumura cyane mu biryo
navuga ko hari ukuntu usanga amasosotomate ahumura ububisi mu masosi, niyo mpamvu rero nyikaranga hanyuma igafata irangi nk'uko mwabibonye kuri video, nkabona kuba nayikuraho nkayitekesha ibyo nshaka kwitekesha. Hanyuma rero inyama ndagenda nkazikuramo nk'ibisanzwe, nkatangira nkasiga. Murabona ukuntu inyama zacu zisa, zirasa neza, nta mazi yiretsemo, ni ukuvuga ngo zumutse neza, kuriya ziba zafashe hasi zimeze nk'izashiririye mu kuno. Ndabikunda kuko usanga brochette zawe zumutse neza. Hanyuma rero ushobora gukoresha akantu kabugenewe mu gusiga, ariko niba utagafite uri umuntu umenyereye igikoni, wakwifashisha akana ariko kose kagufasha kugira ngo we wasiga ibirungo byawe ku nyama. Hanyuma iyo maze gusiga ibirungo ku nyama, ndoyanga zisubiza muri oven kugira ngo inyama zacu zize zumutse, ibirungo byinjiyemo neza mu nyama zi kuko iyo utongeye ngo zisubizemo usanga sosotomate ije irengaho, ugasanga ntabwo bisa neza. Niyo mpamvu nongera nkazisubizamo byibuza nk'iminota itanu cyangwa se iminota icumi, hagati y'iminota itanu n'iminota icumi. Hanyuma nkanagabanya umuriro kuko inyama zacu ziba zimaze gushya, ngabanya umuriro kugira ngo ntizize kunshirirana. Ubu rero ndangije gutegura amafunguro yanjye ari brochette, andi buze kuzitegurana na brocoli na corn ndetse n'uturayi. Uturayi nabanje kudutogosa hanyuma mushyira muri oven nyuma, ariko ushobora kubitegurana n'andi mafunguro ushaka yariyo yose, haba ama french fries cyangwa se ariyo mafiriti cyangwa se ibirayi, ibyo ari byo byose wowe ushaka. Njyewe uyu munsi ni uku nifuje ko amafunguro yanjye ari buze guherekeza brochette, ari buze kuba ameze. Mwakoze rero kubana nanjye, ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo amavideo y'ubutaha azakugereho, ndetse ntiwibagirwe no gukanda kuri ako kabel kugira ngo video z'ubutaha zizakugereho byoroshye. Mwakoze kubana nanjye, bye.